ukuri irinde kwiyandarika urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya gatandatu umurongo wa kane ijambo ry'Imana rivuga riti ahubwo twiha agaciro nk'abakozi b'Imana bagaburi byayo ni gihe ki umuntu aba yiyandaritse igihe uriri hadakwiriye uba wiyandaritse igihe uvuza amagambo ateye isoni nabwo uba wiyandaritse iyo umuntu yambaye imyambaro itambitse ubwambure bwe aba yiyandaritse umva ukuri irinde kwiyandarika iyo ibikwiriye gukorerwa mu rwiherero ubikoreye mu ruhame nabwo uba wiyandaritse kandi iyo byari bikwiye kubwirwa umuntu umwe ubibwiye abarenze umwe ukabivugira mu ruhame ukabibwira benshi nabwo uba wiyandaritse umva ukuri irinde kwiyandarika uba wiyandaritse iyo wishe inshingano zikureba kandi uba wiyandaritse iyo wemereye umuntu mudahuje igitsina kandi mutarashyingiranwe kugukabakaba umva ukuri irinde kwiyandarika none se ni ikihe gihombo giterwa no kwiyandarika umva ukuri kwiyandarika bitesha agaciro kandi kwiyandarika bikagayisha imana n'ukuri wizera umva ukuri rero irinde kwiyandarika kwiyandarika kandi bibabaza inshuti zawe bibabaza ababyeyi bawe bikababaza abavandimwe bawe ndetse nabo bikabakoza isoni umva ukuri irinde kwiyandarika kuko kwiyandarika bitesha amahirwe mu buzima kwiyandarika kandi bituma utakarizwa icyizere kandi kwiyandarika bikubuza ijuru iyo utabyihani umva ukuri rero irinde kwiyandarika kandi wihane kwiyandarika wagize mu gihe cyashize mu izina rya Yesu.